Muraho. Nagira ngo basuhuze kandi mbashimire ko mwaje muri benshi kandi mukeye nk'uko musanzwe. Mu Rwanda rero nk'uko babibabwiye ishoramari bimwe mu byoroshye ishoramari ni infrastructure isobanutse. Kubera ko ari umwanya ari muke ashaka gukonfaminga gusa ko kitwa amashanyarazi ubasigaye hari ahagije kandi igiciro cyamanutse inganda zacu zirimo ziratera imbere imihanda murayizi ko imeze neza muri Kigali ejo bundi twabonye igikombe gitangwa ku bafite imihanda isobanutse kuri amakuru minister mushiki wacu yavuze ya Rwandeya yagira ngo mbabwire ko Rwandeya isigaye ijya London kugira ngo abo mu Bwongereza murabizi irajya India ndetse uyu mwaka irajya na China umwaka utaha turajya na US muri Amerika ariko ukwezi gutaha tuzaza mu Bubiligi na makuru yizewe rero uwo minister mushiki wabo yavugaga atashatse kuvuga izina ni jyewe ariko nagira ngo mbabwire ko nyakubahwa president wa Repubulika mu cyerekezo afite cyo guteza imbere igihugu cyacu n'abanyarwanda harimo gukomeza kubaka agaciro ku Rwanda n'abanyarwanda twihesha agaciro murabizi ko ubundi hano mu Bubiligi uhereye ku bukorone ubundi ibintu byakabaye bivaha bijya mu Rwanda ariko ubu ngubu turimo turahindura amateka y'ubukorone u Rwanda narwo Rwanda iza hano izana ibicuruzwa izana n'ibindi nk'ibyo ako rero niko agaciro niko gutera imbere ko nyakubahwa president wa Repubulika atubereye ku isonga kugira ngo tugire u Rwanda rufite agaciro rufite isura nziza ruteye imbere so turabategereje rero abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda n'abandi bose hano mu Burayi gukoresha indege yanyu mukayiha agaciro nayo ikabahesha agaciro murakoze cyane murakoze nyakubahwa minister wa infrastructure nk'uko minisitiri yatubwiye minisitiri wa Rwanda Air